iyi yo rero yitwa feminine wash. Ubusanzwe murabizi ko umudamu wese ntago yemerewe gukaraba isabuni yari yose mu gitsina, ariko iyi ngiyi yo niho yagenewe. Noneho yagenewe kuba yakora isuku mu gitsina cy'abadamu cyangwa abakobwa baba bafite ama infection. Murabizi ko abadamu amatoilette bakoresha bakunda kuyakoresha abandi bantu bayavuyeho. Iyo umuntu ahagurutseho arwaye infection nawe ukicaraho ituzirwara kuri toilette zino zo kwicaraho. Iyo rero ukoresha iyi feminine wash uyikoresha wikorera isuku atari ukurwaye, ibasha kukurinda ya ma infection ushobora kwandurira mu matoilette cyangwa ahandi hantu hatandukanye, ibasha kuyakurinda. Ariko nanone uramutse warwaye iyi feminine wash ibasha kugufasha kuba nanone yakuraho bwa burwayi. Aramutse ari ama infection y'inyuma ibasha kugufasha. Abantu bagira uburyaryate ku buryo agera n'igihe cyo kwishima mu gitsina iramufasha bikaba byavaho nabyo. Iyo ni feminine wash. Abantu bagira impumuro mbi mu gitsina irabafasha. Abantu nanone ari acide yo mu gitsina ishobora kuzamuka cyangwa se ikagabanuka, nabwo bikaba ikibazo. Kuko acide irinda mu gitsina, ibaye nyinshi biba ikibazo, niyo yaba na nkeya bikaba ikibazo. Iyi rero feminine wash ibasha kuyiringaniza igasubira kuri gahunda. Nkuko tubizi inyunganiramirire ubundi ziba zikoze mu byo turya cya buri munsi, nuko tutabasha kubibona uko twagakwiye kuba tubibona mu ndyo yuzuye. Indyo yuzuye rero abantu bayibona ni bakeya, n'abayibona ntago bazi kuyitunganya, ntago bazi imboga wakazitetse gute. Ibi ngibi ubikoresheje utarwaye imahara ushobora kujya uyifata nka kabiri mu mwaka kugira wirinde bya bibazo abadamu bagira nabo. Iyi feminine wash yo kuko twabonye ko ukuyikoresha ukora isuku bisanzwe ushobora kuyikoresha utarwaye, ukajya uyikoresha kenshi kugira ngo mu myanya y'ibanga abadamu hahorana isuku. Iyo warwaye rero n'igihe tutayiguha yonyine bitewe n'ubwoko bw'indwara warwaye, iyi feminine wash uyikoresha nk'amezi 2. Aka gacupa kamara amezi 2. Kugakoresha ukoresha udutonyanga 2 ugasiga ku ntoki, ugashyira mu gitsina aho ushyikira uri ubashe koga n'amazi meza ukagakuramo, hanyuma ukagakuramo hashize iminota 3 cyangwa 5. Dynafarm imaze imyaka 10 mu Rwanda. Urumva ko muri iyo myaka 10 yose iyo biba bidakora kiba ari ikibazo, tuba twaranafunze. Hari abantu benshi ku buryo 90% izi produits zibafasha ku kibazo baba bafite. Hari iyo bashaka uraza tukabakwereka, gusa ntago abanyarwanda benshi bajya bemera gutanga ubuhamya bwabo. Ariko abemera kubutanga ukaba wahura nawe nk'umuntu wari umaze imyaka wenda nk'ine atabyara, wenda afite ikibazo cy'imisemburo ye baramubwiye ko aricyo kibazo afite, ukaba wamuha imahara nikamufasha. Nanone bikora bitewe, wari wambarije igihe bikora bitewe n'umubiri w'umuntu. Ashobora gufata imwe ikibazo afite kikavaho, ashobora gufata 2 kikavaho, n'eshatu kikavaho. Biterwa n'umubiri w'umuntu, igihe amaranye ubwo burwayi nibwo wamenya ngo izakora mu gihe kingana iki. Bijyanye no kudakora ntabwo nakubwira ko bidakora, kuko pourcentage nyinshi birakora. Nimbe mubizi